iteka iyo ukunda ibintu runaka ukiri muto, burya rimwe na rimwe biba ari impano yawe karemano. Nubwo rimwe na rimwe iyo mpano yawe ishobora kuzima cyangwa kurengerwa n'ibindi bintu ubuzima butuzanira, ariko iyo uyimenye kare kandi ukayitaho, irakura ikaguhindurira ubuzima ndetse ikaguhindura icyitegererezo mu bandi. Urugero ni rw'umuhanzikazi, umukinnyi wa filime ndetse n'umugiraneza ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Selena Gomez. Akiri muto yakunze kugaragaza urukundo rwinshi mu kuririmba no gukina amafilime. Ibintu byabaye imbarutso y'urugendo rwe rwa muzika n'umuvuduko yabaye mu ruhando rwa sinema. Nubwo mu rugendo rwe yahuye n'ibizazane byinshi birimo indwara, ibibazo by'amarangamutima n'igitutu cy'ubwamamare, yagaragaje ko iyo umuntu aha agaciro impano ye ashobora kwiyubaka, kwiyungura ubumenyi no kuba icyitegererezo ku bandi. Uyu munsi mu kiganiro cyacu baragane turifashisha urugendo rwa Selena Gomez nk'urugero rutwereka ko kumenya impano yawe ukiri muto no kuyitaho bishobora kuguhindurira ubuzima, bikagufungurira amarembo y'amahirwe ndetse bigatuma ugira icyo usigira isi. Ikaze mu kiganiro cyacu cya none. Iyi ni Taratibu TV, njye nitwa Justin Mind Harerimana. Selena Marie Gomez, uzwi cyane ku izina rya Selena Gomez, ni umuhanzi w'indirimbo, umukinnyi wa filime, umushabitsi ndetse akaba n'umugiraneza ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yavukiye mu mujyi wa Grand Prairie muri leta ya Texas ku itariki ya 22 Nyakanga mu 1992. Ni umukobwa wa Manditefi ndetse na Ricardo Joel Gomez. Ababyeyi be batandukanye Selena afite imyaka 4 gusa. Ibintu byagize ingaruka zikomeye ku buzima bwe bwo mu bwana, ariko byanabaye isoko y'imbaraga zo kwigirira icyizere no gukunda ubuzima. Yakuriye mu buzima butari bworoshye kuko nyina na se batandukanye akiri muto, kandi nyina niwe wamuriraga wenyine. Nubwo byabaye bityo, Mandi yagaragaje urukundo n'umurava mu kurera umukobwa we, amutera inkunga mu nzozi ze zo kuba umuhanzi n'umukinnyi wa filime. Selena Gomez yize amashuri abanza muri Texas, ariko kubera ibikenerwa n'umwuga we mu gutangira muri sinema, yakomeje kwiga hifashishijwe ikoranabuhanga, maze arangiza icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye muri 2010. Icyo gihe yari amaze kumenyekana cyane kubera filime n'indirimbo yakoranye na Disney. Selena Gomez yatangiye gukunda umuziki akiri muto cyane abikomoye ku babyeyi be, kuko nyina yakinaga mu makinamico. Uko Selena Gomez yakoraga niko impano yo kuririmba no gukina yakuraga, bituma yinjira muri gahunda y'abana ya Bunny and Friend muri 2002. Afite imyaka 10 gusa, aho yakinnye nka Gianna, inshuti ya Barney. Uwo mwanya niwo watumye atangira kumenyekana no kugaragaza impano ye. Nyuma yo kuva muri Barney and Friends, yakomeje gukina muri filime n'ibikorwa bya Disney Channel, aho yigaragaje nk'umwana ufite impano idasanzwe. Ibi byamufashije kwinjira mu itsinda ry'abahanzi bato rya Disney Stars, maze akundwa cyane kubera uburyo yavangagamo kuririmba no gukina filime. Muri 2008, Selena Gomez yashinze itsinda rya Selena Gomez and the Sun rifite injyana ya pop. Muri 2009 basohoye album yabo ya mbere bise Kiss and Tell, yakunzwe cyane n'urubyiruko. Indirimbo nka Naturelle zatumye azamuka ku rwego mpuzamahanga, bimufasha kubaka izina rikomeye mu ruganda rwa muzika. Selena Gomez aririmba mu njyana ya pop, ariko akunda kwivanga n'uduce twa dance pop, electro pop and R&B. Afite ijwi ryoroheje kandi ryuzuyemo amarangamutima, rikoreshwa mu buryo bwiza butuma indirimbo ze zigaragaza ubukure, urukundo, kubabarira no kwiyubaka nyuma y'ibigeragezo. Indirimbo ze zikunze kuvuga ku buzima bw'abantu b'ingeri zose, cyane cyane urubyiruko rw'abakobwa. Selena Gomez yagiye atinyuka kuvuga ku buzima bwe, by'umwihariko ku bibazo byo mu mutwe, agahindura ibyo bibazo isoko y'imbaraga n'ubutumwa bw'ukuri. Mu ndirimbo zamuhesheje izina harimo Come and Get It muri 2013, Good For You, Hands to Myself, by'umwihariko Lose You to Love Me yabaye indirimbo ye ya mbere ku mwanya wa mbere muri Billboard Hot 100, zamuhesheje ishimwe rikomeye. Selena Gomez si umuhanzi gusa, ahubwo ni n'intangarugero ku rubyiruko. Yahisemo kugaragaza ko gukira ibikomere, gukunda ubuzima no kubabarira ari byo byubaka umuntu, ari nabyo bituma aguma kuba icyitegererezo mu muziki wa pop ku isi yose.
Selena Gomez amaze kugira ibigwi bikomeye mu muziki, muri sinema ndetse no mu bikorwa by'ubugiraneza. Album z'ingenzi yakoze yitwa Kiss and Tell muri 2009, album ya mbere ivuga ku buzima bw'urubyiruko n'urukundo, ndetse muri 2010 yasohoye yitwa Yeah Without Rain, iyi ngiyi igaragaza umubabaro n'urukundo rutagerwaho. 2011 yasohoye When the Sun Goes Down, iyi ngiyi igaragaza gukura mu buhanzi, irimo Love You Like a Love Song. Muri 2013 yasohoye Stars Dance, iyi ni album ye ya mbere nk'umuhanzi wigenga ifite injyana ya electropop. Muri 2015 yasohoye Revival, iyi ngiyi irimo indirimbo nka God For You ndetse na Hand To Myself. Muri 2020 yasohoye Rare, irimo Lose You To Love Me, ishimangira kwiyakira no gukira ibikomere. Indirimbo zamuhaye izina harimo Come and Get It, Good For You, Hands To Myself, Wolves, Lose You To Love Me, Calm Down, Remix with Lema. Selena Gomez yegukanye ibihembo birenga 150 ku rwego mpuzamahanga, birimo American Music Awards, aho yatwaye kirimo Best Female Artist inshuro ebyiri zikurikiranya, 2016 na 2017. Yatwaye MTV VMA nka Best Pop Video, ndetse 2023 atwara Calm Down Remix we na Lema. Yatwaye Billboard Woman of the Year, atwara People's Choice Awards muri 2015 na 2026. Nubwo ataratwara Grammy, yagiye atorwa inshuro nyinshi kandi yemejwe nk'umwe mu bahanzi bafite ijwi rikomeye mu muziki wa pop. Lose You To Love Me yabaye indirimbo ye ya mbere kuri Billboard Hot 100, yaba umugore wa mbere ukurikiranwa cyane kuri Instagram muri 2016, 2017 na 2023. Album ye Revival yabaye iya mbere kuri Billboard Hot 200, aho yataramiye ku isi mu bitaramo nka Stars Dance Tour muri 2013 na 2014, ndetse na Revival Tour 2016, ndetse yitabiriye Coachella na Jingle Bell Tour, ubufatanye n'abandi bahanzi collaboration cyangwa se influencers. Selena Gomez yakoranye n'abahanzi bakomeye nka Rema, Marshmello, Charlie Puth ndetse na DJ Snake, Kaigo, ASAP Rocky. Ibi byamufashije kwagura ubuhanzi bwe no kwambutsa imipaka y'injyana ya pop. Yakoranye na Hollywood Records mbere yo kwinjira muri Interscope Records muri 2013, aho yafashijwe n'abaproducer bakomeye nka Max Martin, Benny Blanco, Justin Frank na Julia Michaeli. Umuziki we wagize ingaruka zikomeye ku isi, utuma abahanzi bashya nka Olivia Rodrigo, Billie Eilish na Sabrina Carpenter bafata icyemezo cyo kwandika indirimbo zishingiye ku byiyumviro by'ukuri no kwivugira mu ruhame. Selena Gomez yakunze kuvugwa cyane mu itangazamakuru kubera umubano we na Justin Bieber ndetse na The Weeknd, nyamara ibyo yabihinduye ubutumwa bwo gukunda ubwawe no kwiyakira, by'umwihariko mu ndirimbo Lose You To Love Me. Yigeze kurwara indwara ya lupus, maze muri 2017 yakorewe kidney transplant, ahabwa impyiko n'inshuti ye magara France ya Leiza. Yahuye n'ibibazo byo mu mutwe nka depression, anxiety, ariko bibyaza umusaruro mu bikorwa byo gushishikariza urubyiruko kwita ku buzima bwo mu mutwe. Kuva muri 2009 ni ambasaderi wa UNICEF, kandi muri 2020 yatangije Rare Beauty Foundation igamije gufasha abantu gukunda uko bari no kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe. Selena Gomez yahinduye uburyo isi ireba umuziki wa pop, yerekana ko umuhanzi ashobora guhuza ubuhanzi, ubucuruzi n'ubugiraneza mu buryo buhuje intego. Rare Beauty ni kimwe mu bikorwa bye bizibukwa cyane kuko cyahindutse ikimenyetso cy'ukuri. Ubucuruzi bushobora gufasha mu iterambere ry'imitekerereze n'ubuzima bwo mu mutwe. Abakunzi be bamufata nk'umuhanzi w'ubumuntu uharanira amahoro n'ubwiyunge, kanagaragaza ko gukunda ubuzima no kubabarira ari byo bituma umuntu aramba mu mutima w'abandi. Kugeza muri 2025 Selena Gomez akomeje kwamamara binyuze muri Rare Beauty n'ibikorwa by'ubugiraneza. Arimo kwagura umurongo w'ibicuruzwa bye birimo parfum n'ibindi bijyanye n'ubwiza, anashyira imbaraga mu gufasha urubyiruko kubona ubufasha bwo mu mutwe. Ku ruhande rw'umuziki akomeje gufatanya n'abahanzi bo mu bihugu bitandukanye
by'umwihariko nyuma y'itsinzi ya Calm Down Remix na Rema. Hari kandi amakuru avuga ko ashobora gusohora album nshya ndetse no gukomeza ibikorwa muri sinema nk'uko byagaragaye muri filime On Mothers in the Building. Raporo zituruka muri UNICEF, Rare Beauty, Billboard zigaragaza neza uruhare rwa Selena mu iterambere ry'imibereho myiza y'abantu, mu gihe amashusho nka Calm Down Remix akomeje kuba umuti w'abatuye isi yose. Selena Gomez ni ishusho y'umuhanzi kazi w'inararibonye wahuje ubuhanzi, ubuzima n'ubugiraneza, agasiga umurage w'urukundo, kwiyakira no guharanira iterambere ry'abandi. Ubutumwa bwe bwerekana ko kwiyakira ari intambwe ya mbere y'uburanga bw'imbere. Reka ngushimire wo kumza kubana natwe, musaba gukora subscribe, share, like, comment kuri Creative TV. Nje nari Just Mind ha Arerimana.